nyagasani Yesu nabane namwe amagambo mu ivanjili ntagatifu kayanditswe na Matayo dore ko Yesu Kristo yavutse nyina Mariya yasabwe na Yosefu mu gihe batarabana aza gusama inda ku basha bwa Roho Mutagatifu Yosefu umugabo we wari intungane kandi utashaka kumuteza urubwa yigira inama yo kumusezerera rwihishwa yari akibizirikana umumarayika wa nyagasani yamubonekera mu nzozi aramubwira ati Yosefu mwana wa Dawudi witinya kuzana umugeni wawe Mariya uko yasamye kubasha bwa Roho Mutagatifu azabyara umwana uzamwite Yesu kuko ari we uzakiza umuryango w'ibyaha byawo ibyo byose ariko byabereye kugira ngo huzuzwe ibyo nyagasani yavugishije umuhanuzi dore umukobwa Yesu agiye gusama inda maze azabyara umuhungu nuko bazamwite Emanweli ari byo kuvuga ngo Imana turi kumwe Yosefu akangutse abigenza uko umumarayika wa nyagasani yamutegetse nuko azana umugeni we iyo ni ivanjili ntagatifu bavandimwe turimo kwegereza umunsi mukuru w'ivuka rya nyagasani Yesu mu isomo rya mbere muhanuzi Yeremiya yari hanoye uzakomoka kuri Dawudi uzaza arangwa n'ubushishozi maze mu muryango w'Imana akaba ubutabera ndetse n'ubutungane umuryango w'Imana wakomeje gutegereza ukabona abami batandukanye bagiye bawufasha bakabonamo mu buryo butandukanye yuzuzwa ry'ubuhanuzi abami bagafasha umuryango w'Imana cyangwa n'abandi n'abahanuzi ariko ubuhanuzi bwushujwe ku buryo busendereye muri Yesu Kristo koko rero Yesu Kristo ni wo nkomoko ya Dawudi ari Yosefu ndetse na Bikira Mariya na wo nkomoko ya Dawudi niwe rero umwuzukuru w'indahemuka wa Dawudi niwe mwami wacu urangwa n'ubushishozi usendereye Roho Mutagatifu iteka ryose kandi niwe koko urangwa n'ubutabera ndetse n'ubutungane kandi abikwiza mu bamwakiriye mu kwakira Yesu Kristo ivanjili uko yanditswe na Matayo iraduha urugero rwa Yosefu cyane ariko kandi umubyeyi Bikira Mariya Yosefu yari yarasabye Mariya ariko aza gutungurwa abonye atwite umwanditsi mutagatifu Matayo akatubwira ko Yosefu yari umugabo witonda umugabo w'intungane umugabo ushishoza ibyo akora akabanza kubizirikana akabasha kugisha inama umutima we agatega amatwi icyo Imana imubwira twigire kuri Yosefu ko kwitonda mu gufata ibyemezo kugira ubushishozi kandi twongere kumva ko nyagasani ari kumwe natwe ntabwo Imana iduterana by'umwihariko muri icyo gihe tuba dushidikanya tutazi twibaza icyo tugomba gukora nyagasani atubwirira mu ijambo rye tubwirira mu mutimanama wacu akoresha n'umuvandimwe mu nama yakugira natwe twige rero gutuza tubaze nyagasani icyo tugomba gukora gihuye no gushaka kwe Uhoraho rero yahishuriye Yosefu ko umugeni we yasamye ku bwa Roho Mutagatifu
ndetse amubwira ko agomba kumwakira amuha ubutumwa bukomeye bwo kuba umubyeyi wa Yesu amuha nubwo twavuga ubutegetsi bwo kuyobora urugo kuko yamubwiye ko ari wuzita umwana w'Imana amwita Yesu bivuga ngo Imana turi kumwe. Yosefu yakira gushaka Imana, yakira impinduka, ibyo yari yarateganyije, ibyo yari yarapanze, yemera umugambi w'Imana, nuko yakira umubyeyi Bikira Mariya. Natwe abigishwa ba Nyagasani Yesu twakira iryo jambo ryabwiye Yosefu ngo witinya kwakira Bikira Mariya, witinya kwakira Mariya. Umubyeyi Bikira Mariya yakiriye Yesu Kristo, natwe twakire Mariya iwacu, atwigishe kwakira ugushaka Imana, atwigishe kumwigishwa nyakuri wa Nyagasani Yesu, atwigishe kwakira Yesu Kristo nkuko yamwakiriye kandi akamuha abandi, akamugeza ku bandi. Mu rugendo rwacu twitegura guhimbaza umunsi mukuru wa Noheli, Yosefu atubera urugero, umeze kwakira ingabire y'ubushishozi, ubwitonzi mu gufata ibyemezo no kumva icyo Imana itubwira kandi tukagikurikiza. Nyagasani Yesu nabane namwe.